Zasariki imbere yawe Mana ngo ngushime. Zasariki ndakomeze simfite ubutunzi n'amano neza. Ikaze no kuri Bona TV, Imana ibahe umugisha kandi nyiramubabwire ngo Maranatha. Amazina yanjye ni Stéphane Yakaremye, nkaba mbifuriza imigisha ku Mana kandi nkababwira abababaye, abahuye n'ibiza, abahuye n'ingorane zitandukanye mu buzima, ababuze ababo ngo nibahumure kandi bakomere, kuko ibitubaho byose buri Imana ibizi impamvu, cyane ko burya ngo nta ngoma idashira kandi imvura igwa ntihite. Nubwo twaba turi kunyura mu bihe bigoye kandi bikomeye muri iki gihe, mugire ibyiringiro, Yesu wacu aracyariho kandi aracyari ku ngoma. Nubwo Satani atwereka ko ari we muyobozi w'isi, ariko ntabwo ariko biri, kuko biba Imana iba yabyemeye. Ni muri ubwo buryo rero mureke tubanze twicishe bugufi dusenge kugira ngo dukomeze ibyigisho byacu. Ndagushima Yesu, ndaguhimbaje, gushimiye kuri umukozi w'umuhanga, gushimiye kuri Imana idukunda kandi twitaho. Turakuraritse ngo usubane natwe, uyobore ino gahunda kugeza igeze ku musozo, mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko rero abakunze kudukurikira twatangiye ibyigisho byerekeranye no gutsindishirizwa, ndagira ngo narikire umuntu utarabyize mu byigisho bitatu yongere agenda asubiremo abyige, kuko ni ibyigisho byiza cyane bitwereka icyaha n'iki, mbese umunyabyaha yakira gute icyo cyaha, yakambara iyihe mbaraga kugira ngo abashe kutayoborwa n'icyaha. Twabonye ko umuntu gute umunyabyaha avuka ubwa kabiri, maze ngo Yesu amaze kuba umuyobozi we agira amahoro y'umutima kandi akaba umuntu udasanzwe. Uyu munsi tugiye kwigana icyigisho cyiza cyane, ni icyigisho cyerekeranye n'ubuturo bwera. Ni icyigisho cyiza, nzi ko hari amadini menshi cyane atigisha ubuturo bwera, kubera ko akenshi barabisoma ntibabyumve. Hari abapasiteri benshi batigisha ubuturo bwera, kubera ko akenshi babisoma ntibabyumve, kubera ko nta bitabo byinshi, ntabwo bafite ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Niyo mpamvu rero kugira ngo babyumve akenshi birabagora. Uyu munsi rero tugiye gukoresha ibyo bitabo, twifashishe na Bibiliya, ubundi twige ubuturo bwera. Biroroshye cyane, nubwo ubuturo bwera ari ibintu binini, bishobora no gufata ibyumweru cyangwa amezi kugira ngo twige ubuturo bwera akantu kandi nagerageje kugira ngo tuvuge mu ncamake kandi ku buryo umuntu wese abasha kubyumva, haba abari mu itorero ry'Abadiventiste cyangwa haba abarakore cyangwa umwisilamu, umukatolika, umuntu wese ndetse n'umwana ugitangira kwiga ijambo ry'Imana. Tugiye gukoresha uburyo umuntu wese abasha kubyumva. Ndakurarika rero ngo tugendane kandi nturangare, nzi ko hari icyo Imana iri bugusobanurire kandi bukubwire mw'ibi bintu tugiye kwiga. Ntangira gusoma iki cyigisho kugira ngo tuzabashe kuzakiganiraho, nibajije impamvu Imana yemeye gutanga ubuturo bwera, ariko mu by'ukuri ubuturo bwera hari icyo byashushanyaga ubuturo bwera bwo mu ijuru. Ngiye kubaha nk'urugero. Nk'ubu ngubu nshobora kuba ndi hano, ariko nkaba nshaka ko hari abantu bamenya, wenda bo muri Australia se, cyangwa se bari mu Rwanda, cyangwa se bari mu Burundi, nkaba nakohereza ifoto yanjye. Mu by'ukuri iyo umuntu abonye ifoto yanjye amenya ko uwo muntu ni Ivona, nubwo tutari twahura amaso ku yandi, ariko ishusho aba ayifite. Igihe tuzahurira amaso ku yandi, kuko amaso hari icyo yabonye, noneho azarushaho noneho kumenya, kandi noneho ntabwo azamera nka wundi utarabonye ifoto yanjye. Nshatse kuvuga ngo rero ubuturo bwera bwa hano ku isi bwashushanyaga ubuturo bwera bwo mu ijuru. Imana yatanze ishusho, kambabwire nshima Imana cyane ko ari umukozi w'umuhanga. Ndi kwibaza ikibazo, Imana yampaye urwo rugero, nyereka ukuntu ifoto ishobora gukora. Nk'ubu ngubu nzi Putin tutarahura, nzi Putin perezida w'Uburusiya ntiturahura, nzi Obama ntiturahura,
nzi Trump ntiturahura kubera iki namubonye ku mashusho. Rero n'Imana yemeye ko itanga iyo shusho y'ubuturo bwera bwo mu isi kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'ubuturo bwo mu ijuru. Iyo ubonye ifoto y'umuntu runaka utarabona bigufasha kumenya, umubashije guhura uzamurushaho kumumenya cyane, cyangwa se uzabona ko utikanze ahubwo uzasanga wari umuzi. Tugiye kureba rero ubuturo bwera bwa hano mu isi, ubwo Imana yabwiraga Mose mu Kuva igice cya 40 kugira ngo abashe gukora ubuturo bwera. Ngo yakoze ubuturo bwera rero nk'uko mubibona mu ifoto. Ubuturo bwera yakoze turabibonamo ibice bitatu by'ingenzi. Muri ubwo buturo bwera Mose yakoze ahantu hitwa mu rugo, akora ahantu hari ahera noneho n'ahera cyane. Nidukomeza kureba tugiye kureba noneho ibyo bice bitatu ikintu cyari kibigize. Mbese mu rugo cyangwa mu gikari habagayo iki? Mbese ibyo ngibyo byabagayo byo bishushanya iki? Mureke tugende rero nk'uko muza kugenda mubibona mu mafoto, turagira tubyiga kandi ndazi ko twese turibashe kubisobanukirwa. Tugiye kureba mu rugo cyangwa mu gikari habagayo iki? Habagayo igicaniro cy'ibitambo. Ngo umunyabyaha yazanaga itungo cyangwa igitambo cy'icyaha cye. Muzi ko kera abantu batambaga kugira ngo babashe gukira icyaha bakoze. Ni ukuvuga ngo rero ubwo buturo nyine, ubwo buturo Imana yabwiye Mose gukora ni ukugira ngo umuntu wari uri ku isi icyo gihe, cyangwa umuntu wari w'icyo gihe yagombaga gutamba igitambo kugira ngo abashe kumva abonye amahoro, abashe kumva atuje. Rero turi kugenda tureba ibice bigize ubwo buturo. Turi kureba hano mu gikari cyangwa mu rugo. Tubonye ko mu gikari habaga igicaniro cy'ibitambo. Ngo umunyabyaha yazanaga itungo rye cyangwa igitambo cy'icyaha cye, ngo ababaye kandi ababajwe n'icyaha yakoze, ngo akarambikaho kuri icyo gitambo cye akarambikaho ibiganza ku mutwe. Muzi ko batambaga intama, akenshi batambaga intama cyangwa inyoni, intungura, inuma. Ngo noneho ngo yarambikaga ku kiganza ku mutwe, ubundi akavuga ibyaha bye, nyuma akagisogota. Uko yitegerezaga cyangwa uko yitegerezaga iryo tungo risamba mu cyimbo cye, akagira agahinda kakamushengura umutima. Ni ukuvuga ngo iki gitambo cyatambwaga cyasimburaga we wagakwiye gupfa. Ni ukuvuga ngo iyo yazanaga iyo ntama yayishyiraga ku gicaniro cy'ibitambo, yarangiza akakivugiraho bya byaha bye, niba yarishe, niba yaratonganye, niba yararakaye, akacyaturaho bya byaha bye. Yarangiza agafata icyuma akagisogota. Uko kuntu yabonaga kiri gusamba, uko kuntu yabonaga kiri kugira gute, byaramubabazaga cyane. Akahita yishyiraho akavuga ati ubu ni njye uba ugiye ahangaha. Noneho ngo yabaga ababajwe n'ibyaha, yabaga abuze amahoro. Noneho ikindi tuhabonera igikarabiro. Ubwo turi kugenda turi kureba mu rugo cyangwa mu gikari ibyahabaga. Tuhabonye igitambo igicaniro cy'ibitambo, igicaniro cy'ibitambo. Noneho ikindi habaga igikarabiro. Iki gikarabiro cyo rero noneho ngo uko umutambyi yinjiraga mu ihema ry'ibonaniro niko yabanzaga gukarabiramo intoki n'ibirenge. Ndagira ngo abantu wenda bafite amatsiko cyangwa bashaka kubyumva bajye mu Kuva igice cya 40 bahereye ku murongo wa 1 kugeza ku 33, niho ibyo ngibyo ndi kuvuga mu ncamake biri. Ni ukuvuga ngo icyo gikarabiro ngo umutambyi yashaka kugira ngo yinjire mu ihema ry'ibonaniro
yabanzaga gukaraba intoki agakaraba n'ibirenge. Ubwo ibyo tubonye ni ibyo mu rugo, ni ibyabaga mu rugo. Noneho tugiye kureba ahera. Mbese ahera habaga iki? Turabona ko habaga ngo imeza y'imitsima 12 ngo yashushanyaga imiryango 12 y'Abisirayeli. Ugende mubare w'igice cya 24 dore ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 9, cyangwa kuva igice cya 25 umurongo wa 30. Abantu bashaka kugira ngo bamenye ubwo busobanuro, ni ukuvuga ngo habaga ameza ariho imitsima 12. Iyo mitsima ngo yashushanyaga imiryango y'Abisirayeli. Ngo habaga nanone igitereko cy'amatabaza yahoraga amurikiye ahera. Mu birebe mu kuva 27 duhere ku murongo wa 20. Ngo habaga igitereko cy'amatabaza. Igitereko cy'amatabaza ngo cyahoraga kimurikiye aho hera. Ikindi cyahabaga ngo habaga igicaniro cy'imibavu cyahoraga gicumbeka. Ngo iyo mibavu yahumuriraga Uwiteka igihe cyose. Tubirebe nanone mu kuva igice cya 30 duhere ku murongo wa 7 kugeza ku wa 8. Tumaze kubona ibintu byabaga ahera. Ikintu cya mbere cyahabaga ahera, habaga imitsima 12 yashushanyaga imiryango 12 y'Abisirayeli. Tuhabona igitereko cy'amatabaza ngo yahoraga amurikiye aho hera. No tuhabona n'igicaniro cy'imibavu cyahoraga gicumbeka, ngo iyo mibavu yahumuriraga Uwiteka. Ubwo tugiye kugera noneho ku kinuza, nkuko twabonye ko ubuturo bwa bugizwe n'ibice bitatu. Tugera noneho ubwo tumaze kurangiza ibice 2, tugiye kureba noneho igice cya 3. Igice cya 3 kivuga ahera cyane. Tugiye kureba ahera cyane habaga mwiki. Ahera cyane ngo habaga mu isanduku y'isezerano yari irimo ibisate 2 by'amabuye biriho amategeko 10 y'Imana. Ahera cyane habaga isanduku y'isezerano. Iyo sanduku icyabagamo, habagamo ibisate, bya bisate Imana yandikiye Mose ikamwandikiraho amategeko 10. Hakabamo n'inkoni ya Aroni na manu yahishwe. Habagamo ibintu bitatu mu isanduku y'isezerano. Icya mbere habagamo ibisate 2 by'amabuye byanditseho amategeko 10 y'Imana. Amategeko 10 y'Imana tubona mu kuva igice cya 20. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ntukiremere igishushanyo, ntukavugire ubusa izina ry'Imana, wibuke kweza umunsi w'isabato, ubahe so na nyuko, ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntukifuze. Ni ukuvuga ngo ayo mategeko yabaga yanditse kuri ibyo bisate 2. Nibyo byabaga mu isanduku y'isezerano. Hakabamo inkoni ya Aroni, hanyuma hakabamo n'iki? Hakabamo na manu yahishwe. Ngo hejuru yayo hari intebe y'imbabazi iriho ubwiza bw'Imana. Ubwo bwiza bw'Imana bwitwaga Shekina, n'abakerubi 2 batwikira iyo ntebe. Ni ukuvuga ngo hejuru hari intebe ngo hariho abakerubi 2 batwikira iyo ntebe. Ngo ubuturo bwera bwo mu isi ni kopi. Ikambabwira ubuturo bwo mu isi ni kopi y'ubwo mu ijuru. Noneho rero igihe twiga ubuturo bw'ibyo mu isi, twerekeza ibitekerezo byacu ku byo mu ijuru. Ntabwo twasobanukirwa n'imiterere y'ubwo mu ijuru tutabanje kwiga uko bwo mu isi bwari buteye. Ni ukuvuga ngo tutabashije kwiga ubuturo bwo mu isi uko bwari buteye, ntabwo twabasha gusobanukirwa n'uko ubwo mu ijuru bwari bumeze. Nk'uko nababwiye neza, nk'uko hano umwanditsi nawe yabivuze, ubuturo bwo mu isi ni kopi. Ni nk'uko ushobora kwandika urupapuro, ariko urwo rupapuro rugasinywaho rukagira gute, rwarangiza rukoherezwa muri Europe cyangwa rukoherezwa muri Afurika. Iyo nyandiko yawe igahabwa agaciro kuko ni kopi, niwe wabyanditse, ni kopi nyine, ni kopi. Ubwo rero bishatse kuvuga ngo ubuturo bwo mu isi ni kopi y'ubwo mu ijuru. Ntidushobora kumenya ubwo mu ijuru tutarasobanukirwa n'ubwo mu isi. Nkangurira ababwirizabutumwa abenshi nzi bo mu madini atandukanye, akenshi ntabwo bigisha kino kintu, kandi
ubuturo bwo mu isi kwiga ubuturo bwera ni ikintu gikenewe cyane, kandi umuntu wese akeneye kumenya, kuko nibwo budushishikariza n'ukuntu mu ijuru bimeze. Ngo abantu babonye umucyo bagomba guhamya ukuri kuzuye Imana yabahaye. Abantu babonye umucyo bagomba guhamya ukuri kuzuye Imana yabahaye. Ubuturo bwera bwo mu ijuru niryo shingiro ry'umurimo Imana yageneye abantu. Imana rero irararikira abatuye isi bose. Reka mbabwire, Imana ngo irararikira abatuye isi bose, ntago hari abantu bagenewe kwiga ubuturo bwera ngo abandi babwihorere. Hoya, irararikira abatuye isi yose, ibereka intandaro yo gutsinda intambara iri hagati yo gukiranuka n'icyaha. Ni ingenzi ko buri muntu wese yiga yimbitse ubuturo bwera kugira ngo abe ashoboye guhamya ibyiringiro bimurimo. Ibi tubibona mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, paji ya 531. Ngo abantu bamwe biga ibyerekeye ubuturo bwera amajyejuru gusa. Hari abantu akenshi ugasanga ubuturo bwera ntabwo babusobanuye neza, kandi nubwo banabwigishije neza bakabibwiga ngo amajyejuru. Ngo bakabwigisha amajyejuru. Ngo abantu bamwe biga ibyerekeye ubuturo bwera amajyejuru gusa, nkaho badafite inyigisho yimbitse Imana yateguye mu buntu bwayo. Jambo wabaye umuntu akabana natwe niwe buturo bwera bwerekezaho. Haleluya. Jambo nk'uko tubona muri Yohana igice cya mbere, ngo jambo yabaye umuntu kandi uwo jambo yari Imana. Ubuturo bwera rero ngo bwerekeza kuwo jambo wabaye umuntu. Hano baradushishikariza nanone gusoma mu Kuva igice cya 25 dore ku murongo wa 8 n'Abaheburayo igice cya 9 kugira ngo tubashe gusobanukirwa aya magambo. Noneho tugiye kureba, tumaze kubona ubuturo bwera mu buryo bugaragara, mu bifatika, uburyo bwo mu isi. Noneho tugiye kureba ubuturo bwera mu buryo bw'umwuka. Tumaze kureba ubuturo bwera uko Imana yategetse Mose kubikora. Twabonye ko Imana yavuga ati mu gikari hagomba kuba igicaniro cy'ibitambo. Umunyabyaha yazanaga igitambo cye ababaye, afite agahinda, akagisogotera aho hantu, akareba uburyo gisamba, akimagina ari we, noneho ari we. Noneho tubona ko habaga igikarabiro. Icyo gikarabiro niho umutambyi yakarabiraga intoki n'ibirenge kugira ngo yinjire ahera. Twabonye ko ahera ikintu cyahabaga n'iki? Habaga ameza y'imitsima, ameza yariho imitsima 12 ishushanya imiryango y'Abisirayeli. Hakaba igitereko cy'amatabaza cyahoraga kimurikira aho hera. Hakaba n'igicaniro cy'imibavu. Iyo mibavu yazamukiraga Uwiteka ikamubera impumuro. Tubona ko ahera cyane ho habaga isanduku y'isezerano. Iyo sanduku y'isezerano habagamo mw'imbere mw'iyo sanduku habagamo inkoni ya Aroni, habagamo ibisate by'amabuye byanditseho amategeko 10 nababwiye, ngo hakabamo na mano yahishwe. Ikindi tubona ko hejuru hariho intebe y'imbabazi, ngo iriho ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana ni Shekina nk'uko muri Bibiliya bitubwira, kandi ikaba iriho abakerubi 2. Noneho rero tugiye kureba ubuturo bwera mu buryo bw'umwuka. Nk'uko umunyabyaha ababazwa n'ibyaha bye akabyatura abishyira ku gitambo cyo ku gicaniro, niko n'umunyabyaha wese wemejwe ibyaha bye n'umwuka wera akababazwa nabyo abizanira Kristo wabibambiwe i Karuvari. Murabona ko rero bya byigisho twize byo gutsindishirizwa bidatandukanye cyane n'ubuturo bwera. Tubonye ko ubuturo bwera bwo mu buryo bw'umwuka nk'uko umunyabyaha yazanaga igicaniro cye, nako igitambo cye, ababaye cyane, ashenjaguwe, yumva adatuje, ngo niko n'umunyabyaha umaze kumenya icyaha yakoze ababazwa nacyo, noneho ngo akasanga Kristo wamubambiwe kugira ngo bashe kumubabarira icyo cyaha cye. Ngo igitambo Imana ishima ni umutima umenetse. Imyotsi y'icyo gitambo ishushanya amasengesho avuye ku mutima
ashenjaguwe n'icyaha. Nk'uko hano mubibona ku ifoto rero, murabona ko iyo myotsi yazamukaga ivuye ku gitambo ishushanya ngo amasengesho avuye mu mutima ushenjaguwe n'icyaha. Ngo noneho uyu muntu akomeza mu buryo by'umutambyi ku bwa Kristo. Hano rero tubona ko noneho uyu muntu akomeza mu buryo by'umutambyi ku bwa Kristo. Nk'uko umutambyi yabanzaga kwiyeza akaraba intoki n'ibirenge mu gikarabiro, ibyo bishushanya temperance ngo tugire ubuzima bwiza. Hano turi kubona ko mu buturo bwo mu isi, nk'uko nabibabwiye, muri bwa buturo bw'ibigaragara tubona ko mu rugo hari igikarabiro. Icyo gikarabiro umutambyi yagombaga kugira gukaraba intoki akaraba n'ibirenge kugira ngo abashe kwinjira ahera. N'umunyabyaha umaze kubazwa n'ibyaha bye, akamara gushenjagurwa, akumva ko mu by'ukuri nta handi abona amakiriro, nta handi afite kwizera, nta handi hashobora kumuha amahoro y'umutima. Twabonye ko azanira ibyaha bye akabireka Kristo wamubambiye i Karuvari. Uwo munyabyaha cyangwa uwo muntu ntabwo biguma aho ngaho, ahubwo nk'uko umutambyi yageraga ku gikarabiro agakaraba intoki n'ibirenge, uwo munyabyaha nawe agira gute ngo abasha kwirinda. Niyo temperance. Hari abantu benshi batigisha temperance, ariko temperance ni ingenzi. Gusa ikintu kimbabaza ni uko hari abantu benshi cyangwa hari amadini menshi atigisha temperance, kandi mu by'ukuri temperance ni ingenzi. Ikintu kimbabaza ni uko hari amadini atabyigisha, ariko mu buzima busanzwe wajya kwa muganga bakagira ibintu bakubuza byerekeranye na temperance, cyangwa n'abascientifique hari ibintu bavuga ati ibi n'ibi ntabwo ari byiza, bitera izi ndwara n'izi, ariko hari amadini menshi atabyigisha. Ni muri ubwo buryo rero ngira ngo turebe noneho niba umutambyi atarajyaga kwinjira ahera yambaye ibikweto, asa n'aba afite ibivumbi ngo ahita apfa kwinjira, niko n'umunyabyaha iyo amaze kuzana icyo gitambo, amaze kuzanira ibyo byaha Kristo, ntabwo akomeza kubaho bwa buzima yabagahuya, ahubwo agira temperance, akamenya ibyo ashyira mu mubiri we. Ikindi nanone ngo agira n'umubatizo uhamya ko yahuye na Kristo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 22 n'umurongo wa 16 cyangwa n'igice cya 38, ngo gukaraba byari ingenzi cyane, kuko uwajyaga mu buturo bwera atabanje gukaraba yashoboraga gupfa. Uko gukaraba byashushanyaga Kristo we mazi y'ubugingo. Haleluya. Ntabwo umutambyi yapfaga kuhita agenda ngo yambaye ibikweto ye, cyangwa wenda atanakarabye asa uko abonye afite ibyondo, afite imyanda mu ntoki. Hoya, yarabanzaga agakaraba, kuko ngo yagendaga adakarabye cyangwa yabisuzuguye atanabigenje nk'uko Imana yabitegetse, yarahagwaga. Ariko murebe abakristo babatijwe, murebe abakristo buzuye ku isi hose, abenshi yego Yesu yaratubabariye birahagije, ariko ntibagira temperance. Wenda no mubatizo barawukoze wo guhamya ko bari abana b'Imana, ariko iyo temperance ntayo bagira. Ariko njyashima Imana ko twe tutahita tugwa aho ngaho, ko Imana itahita tuvanaho, ariko Imana iba yemeye gutanga ubu butumwa, izi mbunzi, kugira ngo umukristo wese yisuzume. Niba umutambyi atarinjiraga ahera asa uko asa cyangwa yitwaye uko yitwaye, natwe dukeneye amazi y'ubugingo ya Kristo. Dukeneye Kristo kugira ngo dukore iyo temperance, kuko umuntu ufite Kristo amenya ibyo arya, amenya ibyo areba, amenya ibyo avuga, agira temperance mu bintu byose, haba ibyo kurya, haba ibyo avuga, haba n'ibyo atekereza, haba n'ibyo arora, kuko iyo amaze guhamya ko ari umwana w'Imana, kuko azi ibyo Kristo yamukoreye, azi ibyo byaha uburyo kugira ngo abishyire Kristo byamuvunnye. Mureke dukomeze ngo ubatizwa atihannye abateta mu biruhije bitazabura kumukoraho. Bigaragara yuko umubatizo wutihannye ari ugutuka Imana.
no gukerensa ibyera. Hano ni kuvuga ngo hari abantu babatizwa kuko nyine ngejeje igihe cyo kubatizwa, mugenzi wanjye yabatijwe, cyangwa se ndi mu idini ariko ngiye gukora ubukwe kandi ntabwo bashyingira umuntu utarabatijwe, ugasanga aracyakora bya byaha bya kera, cyangwa se aranabizi ko anabikora ariko nyine akagenda akabatizwa bakamubatiza. Mu by'ukuri ngo uwo muntu ngo bakina ngo mu miteto, ngo kandi bizabura kugira gute kumugaruka. Hano aravuga ngo ukwiriye kuba uwihannye. Mbere yo kubatizwa ukwiye kuba uwihannye. Umubatizo wo kwihana mu Rugiriki, ayo magambo yanditse ngo batizo ya metaniya. Metaniya rero ni intekerezo zahindutse. Utahindutse utyo rero ntakwiriye kubatizwa. Abikoze ababeshye. Ni ukuvuga ngo iyo utahindutse mu ntekerezo, iyo utahindutse ntukwiriye kubatizwa. Ngo iyo ubikoze gutyo rero ukapfa kubikora bitewe n'impamvu zawe, bitewe n'inyungu bifitemo, ngo ubabeshye. Ngo iyo umuntu abatijwe aba ahamya ko yemeye gupfana na Kristo, agahamba kamere ya kera, akaba agomba kuzukira mu mibereho mishya, ari byo kubyarwa ubwa kabiri. None ko bidatandukanye na bya bindi twize. Ni ukuvuga ngo iyo ubatijwe ugomba guhamba kamere ya kera, ya kamere igutera gukora icyaha, cya cyaha kikurimo muri wowe gihora kigutera gukora bya bindi, urayihamba noneho ukazuka. Haleluya! Ukazuka, ni ukuvuga ngo noneho ugatangira ubuzima bushya, aribyo byitwa iza ntekerezo zigahinduka. Niba wibaga uhita ubireka, niba wasambanaga urabireka, kuko ugomba kugira intekerezo, uhita winjira mu rugamba noneho rwo kurwanya ya kamere ikora icyaha. Ngo kwirengagiza umubiri niko kwirengagiza umutima. Ntibishoboka ko abana b'Imana bayihimbaza bafite imibiri irwaragura cyangwa ubwenge budakura. Kunezeza irari ry'inda mu buryo bwica ubuzima byangiza ubwenge. Bazagerwaho n'ingaruka yo kugomera amategeko y'umubiri. Nagira ngo mbabwire bene data, hari abantu bavuga ngo nk'uko narakijwe birahagije, ariko twabonye ko umutambyi yagomba gukaraba kugira ngo abashe kwinjira ahera. Hano tukubona ko hari abantu birengagiza ibyerekeranye n'umubiri, ugasanga ikintu cyose umuntu ashyira mu mubiri. Ariko hari ikintu kigeze kuntangaza nkigera inaha. Nahuye n'umuntu mvuye muri farumasi kugura imiti y'umuntu warantumye, mpura n'umudamu ambonye abona ndi umwana, arampobera cyane. Hari ukuntu uhura n'umuntu akakwikundira gusa, aransuhuza ariko nkabona ntameze neza. None se bite? Yararangije kwishyura, nanjye ndangije kwishyura, dusa nk'abo dusohokanye tugiye gufata na bisi. Arangije arambwira ati rero mwana wanjye, ati iyi ndwara ndwaye ni njye wayiteye. Ntise gute? Ati nagira nkubwire ko nagiye kwipimisha nkakora ibintu byose bagasanga yavuye mu nyama naryaga z'ingurube. Ati kuko izi nyama bambwiye ko mw'izo nyama z'ingurube niho iyo ndwara yari iri, kandi ngo yarazikundaga cyane. Arambwira ati uburyo nazikundaga ntabwo nari ko zishobora kuntera uburwayi bumeze gutyo. Ariko ngo ati mwana wanjye uramenye, ntabwo navuga ngo wenda ngo yari umurokore cyangwa wenda ngo ni umuntu twari dusanzwe dusengana. Aho yarambonye gutyo, arankunda, abona dusohokanye gutyo, arambwira. Gusa byahise bijya mu bwonko bwanjye, ndibaza n'abandi, dushobora kurwara indwara ubwacu twe twiteje, ugasanga turi guhangayika. Hano rero tumaze gusoma tubona ko hari abantu birengagiza ibyerekeranye n'umubiri wacu, kandi ngo kwirengagiza ibyo ntabwo abana b'Imana bakwiye kubikora, kuko tugomba guhimbaza Imana dufite imibiri mizima. Ntabwo tugomba uzarebe iyo urwaye, ni urugero mbahaye, iyo urwaye ntabwo ubasha gusenga neza. Ubwo se waba urwaye kanseri maze ukabasha gutera haleluya? Ubwo se waba urwaye diyabete ukabasha kubyina igisirimba? Ndi kubwira abarakore. Ubwo se waba urwaye wowe mudivantiste ukabasha kuririmba?
ikababwira iyo umubiri udakora neza, iyo umubiri utameze neza, n'iby'Imana ntabwo bibasha kwinjiramo neza. Bishatse kuvuga ngo rero bene data, temperance irakenewe. Haba ibyo ureba, rega n'intekerezo. Ntabwo uzareba ureba filime zirwana, z'abantu bicana, z'abantu barya iminyorogoto, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngo utekereze ko uzabasha kwiga iby'Imana ngo bibashe kugendeka neza. Haba ibyo dutekereza, haba ibyo tureba, haba ibyo tuvuga, hagomba kubamo temperance. Hano ni uko urabona ko umutambyi iyo yajyaga kwinjira ahera ntabwo yagendaga uko yiboneye, hari umuhango yagombaga gukora. Bene data, hari ibyo tugomba gukora kugira ngo imibiri yacu ibashe kuba ingingo za Kristo. Rega Pawulo yarabivuze ngo ntimuzi ko imibiri yacu ari insengero za Kristo se? None se kambabaze, hari umuntu wigeze kumpa igitekerezo kimwe, arambwira ngo bamwigishaga kuvanamo amaherena ntabyumve. Bati kuse savanamo amaherena kubera iki? Akumva ni umurimbo, akumva ni byiza, akumva ni byiza. Umunsi umwe rero ngo umupasiteri umwe aramusanga, aramubwira ati kuko uwo muntu yakundaga inzu, akunda isuku cyane, yakundaga isuku pe, akunda isuku. N'akantu gatoya gakozeho rwose aba yumva adafite amahoro. Noneho uwo muntu aramubwira ati reba ukuntu ukunda inzu yawe, ukuntu uyikorera isuku, ukuntu wifuza ko yahora iri isa neza igize. Ati ariko ugiye kubona ukabona bagiye batobagura mu nzu yawe, mbese byagushimisha? Undi ati oya, ntabwo byashimisha, ahubwo numva. Aravuga ati none ko we uri inzu ya Kristo cyangwa uri urusengero rw'Imana, ati none uri kwitoboza aha, ukitoboza aha, ukitoboza aha, ati uratekereza ko ibyo bintu wowe Imana ibikunze? Ndagira ngo nkubwize ukuri, kubera iki gitekerezo umuntu yamuhaye, yahise avuga ati wawu, yahise nayo marene herena yamubwiraga kuvaho, noneho yabashije kubyumva biruseho. Kubera iki? Kubera icyo kintu natwe turi urusengero rwa Kristo, mbese dukora ibyo twiboneye, turya ibyo twiboneye, twambara ibyo twiboneye, tuvuga ibyo twiboneye, tugenda uko twiboneye. Temperance irakenewe kugira ngo tubashe gukomeza komatana n'Imana. Erega mbabwire bandi data, hari umubwiriza umwe cyangwa hari igitabo nasomye ivuga ngo ubuzima tubamo mu isi nibwo buzatwemera no kuba mu ijuru. Kuko rega ntabwo niba mu ijuru abantu badatukana, ugezeyo ukabura utuka, se urumva wariba mute? Niba abantu badasambara, ntushobora kugera mu ijuru ngo niba nawe ubwawe wahita uvuga ati rero Mana urampemukiye, ngo wahita wimanura. Biboneka mu gatabo ko kugana Yesu, abantu bataragasoma bazagasome. Ngo umunyabyaha ageze mu ijuru ubwe niwe wabwira Imana iti Mana nsohora. Niyo impamvu ubu ngubu ubutumwa buba buje no kugira ngo dutangire kwitoza kuba ab'ijuru. Kuko abantu benshi b'abakristo twese turirimba ko dushaka kuzajya mu ijuru, sibyo? Twese twifuza ko tujya mu ijuru, twese twifuza ko tuzabona Imana. Ariko se imico y'ab'ijuru turi kuyiviva ubu ngubu? Kandi turabibona ko turi mu bihe bya nyuma. Turi kubona uko isi igiye imeze, uko amateka, uko ubuhanuzi buri kugenda bitubwira. None se dukomeze tubeho nk'ibya kera? Niba twarabatijwe tukaba tutarapfuye muri kamere, ngo cyaha cyaduteraga gukora nabi tube tugisige mu mazi, noneho dutangire urugamba rwo kwezwa, duhinduke bashya, tuvuke ubwa kabiri. Mutegeza ko mu ijuru bizamera gutyo? Mu ijuru niba abantu bahora banezerewe, wowe ukaba uri umunyamujinya, utekereza ko waba mu ijuru? Ngo umunyabyaha ngo yakisabira kumanuka? Reka dukomeze. Haravuga ngo Yesu ati ntacyo mubasha gukora mutamfite. Kugira Yesu nibyo bitubashisha kumenya ko wakwitondera amategeko ya temperance. Bonye rero ahera habaga ameza y'imitsima. Twabonye ko habaga imitsima 12 ishushanya imiryango 12 y'Abisiraheli. Ngo iyo mitsima rero ngo yashushanyaga ngo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana nk'umutsima w'ubugingo. Nk'uko tubibona muri Yohani igice cya 6 duhereye ku murongo wa 35 kujya no ku murongo wa 32 na 52. Hano ngo tugomba kwiga ijambo ry'Imana tukaryigaburira buri gihe, rikadutunga tugasa naryo, kuko umuntu agizwe n'ibyaryo. Nk'uko tumaze kubibona rero, ibyo urya nibyo bikugize. Utariye nyine urwara indwara zitandukanye, utariye indyo nziza urwara bwake, hari indwara zigufata ako kanya. Ndetse kuvuga ngo n'umukristo rero iyo amaze kugira iyo temperance, cyangwa amaze kubabazwa n'ibyaha bye akagira iyo temperance, akavuga ubwa kabiri, akabatizwa,
uwo muntu yiga ijambo ry'Imana. Uwo muntu ntabwo kugira ngo abashe gukura, kugira ngo abashe kuba umuntu ushyitse cyangwa umuntu wuzuwe, yiga ijambo ry'Imana. Noneho ngo tugiye kureba noneho ngo urumuri rw'amatabaza yamurikaga ahera ahora yaka, ngo rushushanya Yesu Kristo ari we zuba ryo gukiranuka, umurikira umuntu kubwo kumuhanga amaso agahinduka umucyo w'isi. Haleluya. Nk'uko icyo gicaniro cy'amatabaza cyahoraga kimurikira aho hera, niko n'umuntu, haleluya, umuntu nawe ngo ahora ahanze amaso kuri Kristo, ngo uwo muntu ngo ahora ahanze amaso kuri Kristo ari we zuba ryo gukiranuka. Ngo noneho kubera ko Yesu ari we zuba ryo gukiranuka, abasha kumuha wa mucyo, noneho akaba umucyo. Muri amagambo Yesu yavuze avuga ngo muri umucyo w'isi. Uwo muntu rero kuko yiga ijambo ry'Imana kandi ngo abana n'Imana, noneho Yesu rero zuba ryo gukiranuka amurikira uwo muntu akaba umucyo w'isi. Abamubonye avuga ati uzi ko kanaka yakijijwe, bati shati wa murokore, nubwo abandi abarokore mbona bameze batya, atari kuriya we, aturiya we ni ukuri yarahindutse, yarakijijwe. Nuvuga ngo uwo muntu ngo aba umucyo w'isi, atuma abandi baryoherwa na Yesu. Nk'uko twabibonye mu buryo Imana irarika, hari imico y'abana b'Imana bahindutse ituma imurikira abandi bagashaka noneho babandi bafata wawo, niba ari Imana ya kanaka shati ni nziza, akumva ashaka kumenya Imana, ko uwo muntu yiga ijambo ry'Imana, zuba ryo gukiranuka, akamurasira nawe akamurikira isi. Hano turabona ngo imibavu, noneho tugiye kugera ku mibavu. Imibavu yavaga ku gicaniro cy'ahera ishushanya amasengesho y'abera, naho gusenga kw'abanyabyaha ko ni ikizira k'Uwiteka. Kugira ngo ubwire ngo ya mibavu ihumurira Imana ngo ni amasengesho y'abera, amasengesho ya ba bantu bababazwa n'ibyaha byabo, biga ijambo ry'Imana, bashaka guhorana na Kristo, bashaka kubana n'Imana, bashaka kumva bakomatana nayo. Ngo ayo masengesho yabo ngo abera Imana umubavu uhumura neza. Tumaze kubona ko isengesho ry'umunyabyaha, wa wundi udashaka guhinduka, ni ikizira k'Uwiteka. Kugira ngo nkubwire mwene data, isuzume, mbese koko waratsindishirijwe? Mbese wavutse ubwa kabiri? Mbese gusenga kwawe bibera Imana umubavu uhumura neza, cyangwa bibera Imana ikizira? Ntiwigeze uhinduka, ntabwo wahambye ya kamere mu mazi ngo uzamukane na Kristo uvuke ubwa kabiri. Mureke dukomeze. Ngo iyo umuntu ari ku gicaniro cy'imibavu, ngo mu kwezwa ahora atitiriza Imana ngo imuneshereje, imuranduramo kamere imutera gukora icyaha, aho iri imbere y'umwenda ukingirije. Ahera cyane ngo Imana ni imuramburire amaboko, imweze burundu, maze ahabwe ubwiza. Ngo amasengesho yacu ahumurira Imana neza nk'uko uwo mubavu wayihumuriraga, akagirira meza, ngo ikiyagira meza, ni ukuvuga ngo ikigira amasengesho yacu meza ni ugukiranuka kwa Kristo tuba twambaye. Ayo masengesho asohozwa ku Mana n'Umwuka Wera, atabaye we ntiyagerayo. Umukiranutsi w'intege nke usenga afite ubutunzi bwose mu gusabana n'Imana. Haleluya. Ndagira ngo mbabwize ukuri ko kuko umunyabyaha ahora ashaka kugira ngo Imana imutsindire ya kamere imutera gukora icyaha, ashaka guhora ashaka kwezwa, iryo sengesho rye ngo ribera Imana umubavu uhumura neza. Ngo uwo muntu aba asabira ngo umutima we uhinduke nk'uko Imana ishaka, kandi uhabwe kamere nk'iy'Imana, ukurwemo kamere ya kera. Uyu muntu wavuye mu rugo ageze ahera arwana anesha kamere nta gusubira inyuma. Haleluya. Ngo uyu muntu wageze ahera, winjiye ahera,
yavuye harya mu rugo, ukababwire ntiyasimbutse. Hari abantu basimbuka urugo bataciye mu irembo ngo batambe igitambo, ngo bazane cya gitambo. Twabonye igitambo icyo bisobanura, kubazwa n'icyaha, ukabazwa n'ububi, wakareba igitambo cy'ikaruvari ukabona uburyo uri mubi, warangiza noneho ukagera ku gikarabiro, ukagira temperance, ukavuka ubwa kabiri, ukabatizwa, ugahamya kuri umwana w'Imana. Noneho ubwo ngubwo ngo winjira ahera twabonye ko utangira kwiga ijambo ry'Imana. Haleluya. Ngo Kristo zuba ryo gukiranuka akakurasira, nawe ukarasira abagukuzengurutse, bakabona ko Yesu ari muri wowe, imico yawe ya kera yahindutse. Noneho warangiza ngo uko guhora ushaka ko kamere yawe itsindwa, ibyo bintu biryohera Imana. Ngo nta mbaraga n'imwe Yesu yakoresheje atsinda ibishuko, ngo umuntu uwo ari we wese atakoresha iyo yizeye. Ngo abayoboke be bose bashobora guhabwa imibereho itsinda nk'iya Yesu baramutse biyeguriye Imana byimazeyo. Dore intwaro itubashisha kuguma muri Yesu tukanesha Satani: gusenga k'uburyo bune, gusengera mu ruhame aribwo ujya mu materaniro, gusengera mu rugo, gusenga by'umuryango, gusenga mu rwiherero, gusenga mu mutima uko umutima wawe utera, ugahoza ibitekerezo byawe ku Mana nk'uko Enoki nawe yagize gute, yabigenjeje. Ikindi cya kabiri gituma tubasha kubaho ubwo buzima butsinda Satani cyangwa ubuzima bunesha icyaha, hari icya kabiri umuntu agomba gukora, ngo agomba kwiga ibyanditswe byera, ngo abyitondeye, ngo yumva byigisha umutima we nk'uko ibiryo biwutunga, nk'uko ibiryo bimuryohera. Icya gatatu, guhamya Kristo. Iyo uwo muntu nanone yamaze asengera mu materaniro ya rusange, agasengera mu rugo, agasenga mu mutima we, uko umutima we utera akahora yumva ashaka kumenya iby'Imana. Icya kabiri, akiga ijambo ry'ibyanditswe byera. Icya gatatu, ngo uwo muntu ngo ahamya Kristo, akabwiriza ubutumwa mu mpano izo ari zose afite. Ushobora kuba ufite impano yo kuririmba, ushobora kuba ufite impano yo kubwiriza ubutumwa, ushobora kuba ufite impano yo guhora unezerewe. Ngo uwo muntu abasha noneho kujya gute kubwiriza ubutumwa. Ngo iyo umuntu ageze ahera cyane aba yinjijwe mu bwiza, nk'uko mu Baroma igice cya 8:3 havuga. Ngo wibuke ko ahangaha aba afite agahinda katari ak'ibyaha agenda akora, ahubwo gaturutse kuko agenda ahishurirwa uko gukiranuka kw'Imana guteye n'amahame mashya y'ukuri kwayo mu mutima we. Uyu muntu we noneho ahantu aba ageze, aba areba ukuntu Imana ikiranuka, Imana igira neza, Imana ari urukundo, Imana ifite ubushobozi. Akareba igitambo cy'ikaruvari, uwo muntu noneho akababazwa n'ibyo yahozemo, agashaka kumera nk'Imana, agashaka kugira imico nk'Imana. Uvuga ngo aba afite agahinda noneho gaharanira gukiranuka, ngo yisanga adakwiriye, akumva akeneye kurushirizaho kwegera gusa Kristo. Uwo muntu arira akabona yewe ni burebure, icyo cyonyine cyamuha amahoro usibye kwegera Kristo. Ubwo nibwo imbabazi z'umurava bihura bigahoberanira mu mukororombya. Ubwo nibwo asohorezwamo amasezerano yo kugira kamere y'Imana muntu. Uwo muntu rero uhora umeze gutyo asohorezwa amasezerano yo kugira kamere Imana muntu. Haleluya. Ariko ngo agira kamere Imana muntu, ngo ubwo nibwo uwo muntu yinjira mu buruhukiro bw'umutima yateguriwe, kuko aba amaze kwezwa mu kamere mbi yamuganishaga ku byaha. Kuvuganira umuntu wa Kristo mu buturo bwo mu ijuru ni ingenzi mu nama y'agakiza, nk'uko urupfu rwo ku musaraba narwo ari ingenzi. Nuko rero kubwo kwizera tugomba kwinjira hirya y'umwenda ukingiriza ahera cyane, aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije. Yesu yakinguye urugi rujya ku ntebe ya se, kubwo kuduhuza nawe. Abafite ubushake bose bwo kuza kuri we bizeye bazerekanwa imbere y'Imana. Haleluya.
tubonye ko mu by'ukuri ubuturo bwera bwo hano ku isi bwashushanyaga ubwo mu ijuru. Mu buryo bw'umwuka tumaze kubona uburyo umuntu abasha kugira kamere mana muntu. Reka mbabwize ukuri bene data, turi kwitegura gusangana na Kristo uri bugufi, ariko nta muntu uzajya agifite kamere ya kera. Twabonye ko ushobora ugeze mu ijuru ugasanga ibyaho uko bimeze wabiduruvanja, kandi nawe ubwawe wakisabira kurisohokamo. Niyo mpamvu abantu twese tuvuga ngo turashaka kujya mu ijuru, tugomba kubahiriza uko ubuturo bwera bwari bumeze. Tugomba guca mu rugo, tugaca ku gicaniro cy'ibitambo, tukagera ku gikarabiro, tukava ku gikarabiro twinjira ahera, tukiga ijambo ry'Imana, tukagira amasengesho atavanze n'ibyaha ko ni ikizira k'Uwiteka, ahubwo tukababazwa n'ibyo twakoreye Kristo. Uwo muntu ngo bimufasha noneho kugira ngo abashe guhabwa kamere Imana muntu. Bene data rero, Imana ibaha umugisha. Tumaze kwiga ubuturo bwera mu ncamake cyane, kandi mu bintu byoroshye kugira ngo umuntu wese abyumve. Twabonye ubuturo bwera bwo mu isi ubwo Imana yabwiye Mose kugira ngo abaze. Tubonye n'ubuturo bwo mu buryo bw'umwuka. Tubonye ko umwenda wari ucingirije ahera watabutsemo kugira ngo tubashe kwigererayo, kugira ngo tubashe guhura n'Imana, kugira ngo tuzagerayo uko tubibonye nta temperance, kuko umutambyi atinjiraga ahera yambaye asa nabi agira ngo tuhoya. Natwe rero hari ibyangombwa tugomba gukora. Tugomba guca mu rugo tukagera ahera, twangiza tukagera ahera cyane, tukabasha kubonana n'Imana, kugira ngo tuzabonane n'Imana. Tuzabonana n'Imana twaraciye mu rugo, twaragenze uko amabwiriza Imana yatanze uko ari. Rero bene data, Imana ibashoboze kandi nanjye nshoboze, twitegure Kristo, twubahiriza ibyo yavuze byose. Ntabyo kuvuga ngo ibingibi barakabya, kuko twabonye abamenye umucyo bagomba kuwugenderamo uko uri kose. Wowe muntu ufite Bibiliya, wowe muntu uvuga ko uri umubwiriza, wowe muntu uwo ari we wese ukijijwe, ugomba kwiga ubuturo bwera kugira ngo usobanukirwe n'ubuturo bwera bwo mu ijuru, n'ubuturo bwera bwo by'umwuka, kuko nibyo bizatuma urushaho kugira gute, nibyo bizatuma ubasha gushakisha iyo kamere Imana muntu, kuko nizatuma tubasha kugera mu ijuru. Imana ibashoboze kandi nanjye ishoboze. Nibyo mbabarije ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Mureke twicishe bugufi dusenge. Urakoze Yesu, kandi urakoze kuko urukundo dukunda. Bana nanjye kandi ubane n'abantu bose bumvise ijambo ryawe, ubashoboze ibyo nkwambaza mu izina rya Yesu. Zasariki imbere yawe Mana ngo ngushime.